Ndacyari Bwiza, umwana w'umukobwa ufite imyaka 6. Ndi kuganira inkuru ya mama wamaze imyaka 6 abana n'uburwayi bwo mu mutwe. Muri icyo gihe cy'uburwayi bwe nibwo we yabonye urukundo rw'ubuzima bwe. Icyo gihe arwaye, umutima we watigishijwe n'umusore wari umwe mu baganga bashinzwe kwita ku bantu bafite uburwayi bwo mu mutwe. Bombi barakundanye, bakundana mama arwaye. Umuvuzi nawe amwitaho amuha urukundo atizigamye. Gusa urwo rukundo rwabyaye agahinda kuko rwagejeje Dr Nshuti muri gereza, ndetse na mama akira uburwayi bwe, ariko akira atakiri kwibuka iby'ubuzima yabayemo mbere ndetse no mu gihe yari arwaye. Mama ntajya abasha kwibuka amateka, abaho ubuzima bwa nyuma yo gukira uburwayi. Gusa njya mwifuriza ko rimwe yazagarura ubwo bwenge bwibuka amateka ye, akibuka ibya Dr Nshuti wamuhaye urukundo mu gihe abandi basore bari kumwita umusazi nk'aho atagira izina. Mama yitwa Isheja, niryo zina yahawe n'ababyeyi. Gusa nk'uko bigenda ku bandi bantu benshi, mama nawe yari yarahinduriwe izina kubera uburwayi bwo mu mutwe yari arwaye, yitwaga umusazi. Byamuteye guhungabana ku buryo n'aho yakiriye atakibasha kwiyakira ngo ajye mu bandi. N'ubundi iyo abagezemo baramureba bakaryana inzara, bamwe bongorera abandi bamutunga urutoki bagira bati dore wa mugore wari umusazi. Haba bari bamuzi ndetse n'abatari bamuzi bose bahererekanya inkuru bazisangiza abandi bamwita umusazi. Ni kenshi mama ahora yifuza ko twimuka tukava muri ako gace kari mu mujyi wa Rubavu, agahunga ubwo butaka buriho buri kimenyetso cy'ayo mateka ye mabi. Gusa ntibyapfa koroha kuko ubuzima bwacu bushingiye kuri uwo mujyi. Data akunda ibitaro bye cyane, nta wundi yabisigira ngo abiyobore kuko ibyo bitaro niho mama yarwariye, ndetse ni naho data nawe yamukundiye. Muri ibyo bitaro kandi niho Dr Nshuti wavuye mu burwayi bwe akamuha urukundo ruhebuje yakoraga mbere y'uko ajyanwa muri gereza ashinjwa guhohotera mama. Ikijya kimbabaza ni uko mama atazi ayo mateka yose ngo anganirire iyo nkuru ye ndetse kuyisoma mu nyandiko za Dr Nshuti. Ubuzima tubayemo nk'umuryango wacu, data akunda mama cyane, ntaba ashaka ko hagira icyamukoma kikamugeza mu bitekerezo bya kure, kuko data ahorana ubwoba bw'uko rimwe mama yazongera agasubira uko yari ameze. Gusa ibisekuru ndetse n'Imana y'u Rwanda bihora bimurinze kuko imyaka 6 birashize mama ari muzima. Kuva navuka ndinze ngira ubwenge narabona mama yagize ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe. Mama ntazi inkomoko y'izina ryanjye, biramugora kurisobanura. Gusa rimuba mu bwonko, ntazi ko yanyise iryo zina rikuye ku mukobwa wababaje inshuti, ikageraho kwiheba ku buryo nayo yaje kurwara uburwayi bwo mu mutwe. Iyo nshuti yitwa Murengezi, sinzi irengero ndetse sinigeze mubona. Gusa nawe n'igihamya cy'uko Dr Nshuti yari umuganga mwiza wita ku barwayi ndetse bagakira uburwayi bwabo. Kuba ari muri gereza, ubu nzi ko abarwayi bafite uburwayi bwo mu mutwe bahombye umuvuzi ufite impano yo kumenya iby'abarwayi. Ibyo byose biri mu nyandiko za Dr Nshuti yandikiye muri gereza. Ukuri kwe kwanzwe n'inkiko ariko kwakwiriye mu mpapuro. Inkiko zashize umwijima mu buzima bwe, ariko impapuro nawe byamuhaye umwanya mwiza wo kuganira ukuri kwapfukiranwe kugeza ajyanywe muri gereza, aho yakatiwe gufungwa igifungo cy'imyaka 10 yose ndetse akamburwa n'uburenganzira bwo kwitwa muganga. Iyo ndi gusoma izo nyandiko za Dr Nshuti mba meze nk'uri mu nzozi, kuko urukundo yakundanye na mama nta handi ndarwumva. Wenda wasanga ari uko nkiri muto, nkiri agakobwa k'imyaka 6. Gusa nanjye ubu ndi kwifuza umusore nk'uwo wazamurwa urukundo numva muri iyo nkuru. Ubwo mvuka kuri mama wari warahogoje abasore kandi arwaye uburwayi bwo mu mutwe, nanjye mfite icyizere ko nzabona Dr Nshuti wanjye akankunda atambaza impamvu,
akajya ambera urumuri mu mwijima nk'uko Dr Nshuti yarubereye mama, akajya anganirira inkuru zihumuriza umutima nk'uko Dr Nshuti yaganiriye mama, akajya amfata ikiganza igihe nayobye nk'uko Dr Nshuti yayoboye mama. Gusa nubwo Dr Nshuti yakoreye mama ibyo byose, inkuru yarangiye nabi. Ntabwo bigeze babana ngo basazane, kuko iyo ntwari y'ubuzima bwa mama ubu yicaye muri gereza, naho mama we abana na data. Gusa byose ni imigisha kuko na data nawe aramukunda cyane. Iryo joro twari muri hoteli, data na avoka waburaniye Dr Nshuti mu rubanza bari kurebana. Mama yamurebaga nk'aho amwibuka ariko bitari cyane. Gusa kuko mama akunda guhunga abantu bose bamweretse ko bamuzi atinya ko bashaka kumwita umusazi, yamfashe akaboko ashaka kuntwara. Numvishe ikiganiro cy'uwo munyamategeko wunganiye Dr Nshuti mu rukiko na data. Sinari kwemera kujya kure aho narabasha kumva, kuko buri jambo ryose ryari kuvugirwaho nari nzi ko ryanyobora ku kuri. Ubwo mama yari ari kurwana no kumvana iruhande rwa data ndetse n'uwo munyamategeko, uwo munyamategeko yaritanguranyijwe abwira data agira ati, ese Irakiza, nubura cyashimishijwe no kuba mu kinyoma? Mbere y'uko data asubiza yabanje guhindukiza umutwe areba aho twe tugana. Mama ntiyari yitaye kuri icyo kiganiro, ariko njyewe amatwi nari nayabanguruye. Nateraga intambwe nabishaka, nari nkeneye kumva iby'abo bagabo barimo. Ni ukuvuga ko nashakaga kumenya neza niba data azi neza Dr Nshuti. Mu gihe ndi kurenga data atarasubiza uwo munyamategeko, yarakomeje ati, ese wararyohewe no kugambanira inshuti yawe? Nabonye data azunguza iminwa asubiza. Ntabwo mama yamaye amahirwe yo kumva ubwo bwisobanuro bwa data ngo menye neza iyo nshuti yagambaniye, nubwo nagiye nkeka ko ari Dr Nshuti. Data n'uwo munyamategeko bamaranye umwanya, uwo munyamategeko akanyuzamo akamwenyura mu gihe data yari afite uburakari buvanze n'umujinya. Nari ndi kumva nahinduka umuyaga nkajya guhagarara hagati yabo, ugutwi kwanjye nkagutega data, ukundi nkagutega uwo munyamategeko. Ubundi nkumva byinshi nkamenya icyabaye cyatumye Dr Nshuti wakunze mama akamwitaho akamuvuza kugeza akize uburwayi bwo mu mutwe yari arwaye, ariko aho guhembwa nk'intwari akaba ikigwari akajyanwa muri gereza. Data yakundaga gusezera abana bahaye ikiganza, ariko iryo joro siko yabigenje. Ibiganiro byabo byararangiye, nuko data ahita ahindukira nk'uri guhunga ukuri yari amaze kubwirwa, aza asatira imodoka. Mama yari yamaze kwicara mu modoka kare, ntabwo yategereje data ngo aze adukingurire umuryango nk'uko asanzwe abigenza. Njye nari nkihagaze hanze y'imodoka ndi kureba ibiri kuba hagati y'abo bagabo bombi. Data yegereye urugi aranyingurira, ntiyategereje kubona ko ninjiye mu modoka. Yahise ajya gutwara, nanjye nzamura ikiganza nsezera kuri uwo munyamategeko, nawe ansezeraho nubwo ntari nzi neza ibibazo afitanye na data, ariko yari inshuti yanjye kuko niwe wari waramfashije kubona inyandiko za Dr Nshuti, inyandiko zisobanura amateka y'umuryango wanjye, amateka ntigeze numva baganiraho na rimwe. Data yatwaye imodoka adatuje. Iyaba nari nzi gutwara uwo munsi ni njye wari gutwara imodoka. Mama yarahindukiraga akareba data akamubaza ikibazo afite, ndetse data akamujijisha. Yarahindukiraga akandeba akamwenyura, nuko akambwira ko ankunda. Nanjye nkamusaba gutwara areba imbere kugira ngo tudakora impanuka. Data yandeba akambwira ati, humura, sinakora ikosa ntwaye abantu nkunda muri iyi si. Data ntabwo yabaga abeshya. Urukundo yari adufitiye rwari ruhebuje. Rwari urukundo rwasobanurwa n'umutima we, ariko rwari ruhetse amaganya ashyinguye mu kinyoma.
Nitegereje data mbona icyo intwari nyinshi zitinya. Burya buri wese atinya ko rimwe umunsi wazagira ukuri yahishe inshuti akaguhisha abavandimwe, kuzanyura mu ziko ntigushye. Ku munsi nk'uwo nibwo usobanukirwa agaciro k'ukuri mu gihe cya nyacyo, kuko ukuri iyo kuje imburagihe aho kubaka gusenya umujyi mwiza ndetse n'umubano wari warakomejwe n'ikinyoma. Kandi iyo ukuri kuri gusenya ntawakwitambika, kuba gufite ubukana kurusha intwaro zose za kirimbuzi ziri muri iyi si. Nta gihangange na kimwe cyahangara ukuri kwarakaye, kuza kuje kwigaragaza kuko imyaka iba ibaye myinshi gupfukiranye. Gusa nubwo igihe cyashira ari kirekire, ukuri kuza mu gihe uwarwanye ku kinyoma atatekerezaga. Nubwo twari turi mu modoka data abitse amabanga ya mama, gusa ntabwo ibihe byari biri kumwereka ko ayo mabanga yibwira ko ayazi wenyine mu rugo rwacu. Nanjye natangiye kuyasogongeraho, ariko yari data ngomba kumukunda ndetse no kumubera umukobwa mwiza, nk'uko nawe adahwema kumbera umubyeyi mwiza. Twari hafi kugera mu rugo data na mama buri wese ari kure mu bitekerezo. Ikintu data yangaga cyane ni ukubona mama yihugiyeho. Data yakebutse gatatu kose abona mama atari aho hafi. Njyewe nari mbahanze amaso nk'uri kureba inkuru z'amashusho kuri televiziyo. Mbere y'uko data agira icyo abaza mama yabanje guhindukira ambaza niba nta kintu umunyamategeko yavuze cyakomerekeje mama. Nazunguje umutwe ndamuhakanira, nuko data yitsa imitima arahindukira areba mama abanza kumukoraho byo kumukangura. Ntabwo yari ari kwibeshya nubwo mama yari akanuye areba, ariko ubwonko bwe bwari bwasinzirijwe no gutekereza akagera kure. Umuremyi yaduhisha amabanga menshi, gusa muri ayo mabanga abiri niyo y'ingenzi. Irya mbere, kuba umuntu atabasha kumenya icyo undi muntu ari gutekereza. Irya kabiri, kuba umuntu atabasha kumenya icyo ibihe biri imbere bihatse. Njya nibaza ibisekuru byo bijya bibasha kubifindura, kuko isi yari guhindura imiterere iyo buri wese ajya areba mu nyenyeri akamenya icyo ibihe bimuhishiye, ndetse yareba mu mboni za mugenzi we akamenya ibyo arimo kumutekerezaho. Ibyo iyo biba gutya ibanga ntiryari kubaho, kandi yubatse isi uko imeze nuko hari ibanga tuba tutazi. Ni kenshi tubaza abo dukunda niba bameze neza bakadusubiza ko bameze neza, kandi amaso yacu ari kubona ko ari kubeshya. Amarira ubona ku maso y'abari guseka burya si ko ayo marira aba ari ay'ibyishimo. Umuntu yubatse mu bugenge bukomeye ku buryo abasha kurira yishimye ku maso, kandi ku mutima wababaye. Umuntu abasha kubabara akarira agahogora, kandi umutima we wishimye. Umuntu akugaburira ibiryo biryoshye kandi munsi y'ubwo buryohe yashyizemo uburozi. Umuntu abasha kuzimya umuriro ajunditse amazi. Umuntu aguha ikiganza cy'iburyo kwifuriza kuramba, nyamara ikiganza cy'ibumoso cyo gifashe inkota yo kugusogota. Umuntu atera intambwe nyinshi agusanga, nyamara umutima we uje kugusezeraho. Umuntu akuganirira inkuru z'agacu yari arimo akubeshya, kandi nawe wari uri muri ako gace. Ubwo mwembi mukajya impaka ngo turwane. Gusa umuntu ukora ibyo bibi byose aba afite n'umutima ukora ibyiza byinshi. Ubugenge bwubatse umuntu ni ubugenge bw'amayobera. Twageze mu rugo mama ntiyabimenya, akomeza kwegeka umutwe we ku kirahuri cy'imodoka. Ntiyari ari kumwe natwe, nubwo data yagerageje gucuranga indirimbo ashaka kumugarura mu mwanya twe twari turimo. Data yariruhukije nuko arongera akora kuri mama. Mama akangukira mu kirere ashaka kugira icyo avuga, ariko ijambo ntiryarenga umuhogo. Mama yarebye data nuko amusaba imbabazi. Data amufata ikiganza aramubaza ati, mugore nkunda, kuki uhangayitse? Ese nakosheje? Mama yazunguje umutwe aramwenyura, nuko aramusubiza ati, humura mugabo mwiza. Nanjye nungamo nshimira data kubera iryo joro ryiza yari yaduhaye njye na mama.
Data yaradushimiye natwe nuko asohoka mu modoka. Nari nzi ko agiye guhera kuri njye akingurira umuryango, ariko andenga hajya gukingurira mama. Sinari gufuha kuko icyo nicyo mama yarandusha, kandi njye nari ndi muto. Nari mfite icyizere cy'uko nanjye urwo rukundo nzaruhabwa. Data yaraje anyingurira umuryango, nanjye nsohoka mu modoka. Njya imbere yabo ngenda nihuta, ndi kwihutira gusoma inyandiko za Dr Nshuti. Nageze ku muryango nsanga nta rufunguzo mfite. Mpindukiye ndebye ababyeyi banjye, mbona bo bari kwiterera intambwe buke buke, nk'aho bari kwibutsa intambwe bateye igihe bari mu bukwe. Data na mama baje banseka ukuntu nahubutse kandi nta rufunguzo mfite. Data yakoze mu mufuka w'ipantaro ajugunya urufunguzo, nuko ndafungura ninjira mu nzu. Data na mama bageze ku rubaraza rw'inzu yacu, nuko bicara ku dutebe twabaga hanze. Bari bafite inkuru y'urukundo itera urujijo mama, ariko igatera ubwoba data. Bombi bari bicaye bitegereza inyenyeri, baha umwanya injereri aba arizo zibaririmbira. Burya iby'urukundo ni amayobera, iyo rutabaho nibaza uko isi yari kuba imeze. Urukundo ruhindura indirimbo zikiri iz'ibyishimo, upfa kuba uri kumwe n'uwo ukunda. Urukundo rukuraho umusozi hagasigara ikibaya gitoshye. Urukundo rwimura ubushyuhe bwo mu butayu, ubutayu ntibwongera kumagana na gato. Urukundo ruhindura amajwi y'ikirura agahinduka amajwi y'inyoni. Data na mama nabo ntibari bari kumva ko injereri ziri kuririmba mu kijwi kibi, ahubwo bumvishe ariyo majwi yakomeza imitima yabo. Nageze mu cyumba cyanjye numva mfite amatsiko yo kumenya ikiganiro kiraba hagati y'ababyeyi banjye, ariko amatsiko nari mfitiye inkuru za Dr Nshuti yo yari menshi kurusha andi matsiko yose, ndetse n'ibyari byiza kujya kumviriza ikiganiro cyabo, kuko iyo babimenya bari kujya banyihisha. Nabanje kwitunganya mera neza nk'umuntu ugiye kuryama, nuko nshakisha mu nyandiko za Dr Nshuti aho nari ngeze nsoma, kuko mama yari yabisandaguje ubwo yari ari gushaka agatambaro ko kumfuka igisebe nari navuye ku gatoki. Nafashe izo nyandiko nuko ndambura urupapuro, mbona harimo akandi gapapuro gato kari kazinze neza, ndakarambura ntangira gusoma aho Dr Nshuti yatangiye kwandika. Yandika izina rya mama, yandika ati: Isheja, ni wowe nakunze nkukunda rimwe mu buzima bwose, maze muri iyi si nagukunze urukundo nshaka ibyishimo, ariko umusaruro wabaye amaganya. Sinzi niba nakurenganya cyangwa narenganya ibihe n'iminsi bitamburiye kugeza ubwo njye nkukunze nkibura, ahubwo wowe ukaba ishusho yanjye. Dore imyaka ibaye 6 buri gihe mpora ntegereje ko wazagaruka, gusa nakwibaza inzira uzacamo uza unsanga, uza usanga uyu mutima wagukunze nk'aho ari bwo bwa nyuma uri gukunda nkayibura. Amaso muranyahanze inyenyeri nka kwa kundi twabigenzaga mu ijoro, ntegereje ko simba ndi kuzibara, kuko urukundo nagukunze rwatumye menya umubare wazo. Ndabizi aho uri nawe ujya wibaza umubare w'inyenyeri, gusa njyewe narawubonye, reka nkukubwire kuko nkukunda. Isheja, umubare w'inyenyeri ungana n'umubare w'urukundo nkukunda. Ese uraho? Kuko njya muri gereza ndamenyereye, menyereye irungu, menyereye kugukabakaba sinkubone, menyereye kugukunda urukundo rwose, nduha inyoni ngo zirukuzanire, menyereye kurya ari wowe ndi kubona mu gasahani kanjye, menyereye ubukonje n'imbeho kuko ibiganza byawe bindi kure, menyereye kugukumbura nkabikora buri segonda, nibaza niba nawe ujya unkumbura. Menyereye kubaho mu isi nk'aho tuyiriho turi babiri gusa, nta n'umwe nabonye wakundutira. Ni ukuri menyereye kumva ya magambo wambwiraga kera, ubu yabaye nk'indirimbo ihora yisubiramo mu matwi yanjye. Menyereye kubaho ubuzima bufite intego imwe yo kugukunda gusa.
Menyereye ubuzima bufite intego imwe yo kugukunda gusa. Menyereye kubaho mu mwijima kuko urumuri rwajyanywe n'ubuzima bwawe. Menyereye kubura amatwi nganirira agahinda nkagaturiza impapuro. Amakuru yanjye ntayo, sinzi niba ayawe yo yahari. Gusa icyo nizera cyo ni uko ugihumeka. Ibisekuru ntibyatinyuka kugutwara ntarakubwira iby'urukundo rugihungabanya umutima, rugasiga icyobo kirekire muri njye. Icyo cyobo cyabuze uwaza ngo acyuzuzemo urukundo, kireke gutera abahisi n'abagenzi ubwoba. Sinzi niba ibi bizakugeraho, sinzi niba iyi baruwa uzayibona, ariko nuyibona uzamenye ko nayandikishijwe n'amaganya. Ibiganza ari agahinda, nyandikana urukundo ndetse n'urukumbuzi rwinshi. Narangije gusoma aya magambo numva ngeze ku mutima, nuko mva mu buriri ngenda ntaye ako gapapuro gato kari kanditse ayo magambo. Numva nari nshaka kugashyiraho mama aza kukabona, nuko nkigera muri salo mpura n'ababyeyi banjye, nabo bari kwinjira mu nzu. Nahise nirumanganya agapapuro nshaka kugahisha ngira ngo ngashyire mu mufuka w'inyuma, ariko karagwa. Mama na data bambajije icyarimwe bati ibyo ni ibiki? Nanjye ndahindukira ndagatora. Data yateze ikiganza yari azi ko ubutumwa ari ubwe, ariko agapapuro bwanditseho kari gashaje. Bombi bari kundeba, nuko nsubira mu cyumba ndi kwiruka. Nabo baza bankurikiye basanga icyumba nagifunze. Data yarakomanze ambaza icyo nabaye, nanjye ndi kwibaza ibisazi bimfashe nkajyana ako kabaru. Ababyeyi barakomanze, nanjye ndi kwibuka ijambo ryavuzwe n'umunyamategeko abaza data niba kugambanira inshuti ye bimuha amahoro, kandi Dr. Inshuti yari inshuti ya data. Uko niko yari yarabyanditse mu nyandiko ze. Nari ndi kumva ndambuye kugumana ukuri, ariko nkeneye kumenya iherezo ry'uko kuri. Ababyeyi barahangayitse batazi ko nanjye mbahangayikiye. Maze gukora ibyatuma mbajijisha nafunguye urugi. Data na mama barinjira. Data yari afite amatsiko yo kumenya ibyanditse kuri ako gapapuro, gusa sinakamuhaye. Namuhaye akandi gapapuro kari kanditseho amasomo yo ku ishuri. Data yandebye mu maso abona ko mubeshye, nuko arasohoka. Mama yamukoze amusaba ko yaduha umwanya tukaganira nk'abagore. Iryo jambo ryaransekeje kumva mama anyita umugore. Data yarasohotse, mama anyicaza ku buriri, twembi twarebanye mu maso. Ndeba agahinda afite kubera kutamenya amateka. Nuko nkora munsi y'ibyo niyorosa, nkuramo agapapuro ndakamuhereza. Umwanzuro nari mfashe wari umwanzuro ugiye guhindura ubuzima bwo mu rugo.